bageze ku musozi moriya isaka yafashije ise abura gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye ni umwanya w'ijambo ry'imana kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro dusenge ndataba twese uri mu ijoro ndagushimye ndaguhimbara ineza yawe n'urukundo ukunda umuryango ni wowe ubukwe bukomokaho kandi ni wowe utuma imiryango ibaho yishimye ndasabira abasore bitegura gushaka ngo ubagirire inama ndasabira abashakanye ngo ubategurire kandi ubahe imiryango myiza udufashe muri iki cyigisho ngo tuboneremo ubufasha bwawe mbisabye mu izina rya yesu kirisitu umucunguzi wacu amena. mwene data na mushiki wanjye, ndakuramutsa mu izina rya yesu umwami wacu ubuntu n'amahoro biva ku mwana wa twese bibane n'abakunda imana bataryarya tugiye kuganirira hamwe amagambo avuga ku by'ubukwe ndetse n'umuryango muvanda imwe ndagira ngo nkubwire ko umuntu akiremwa yahawe ikintu cyiza kizamutera umunezero kurusha ibindi byose cyo ubukwe imana yabutangirije mu murima wa edeni ubw'imana yari ikire madamu yaravuze iti kandi uwiteye imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye nk'uko tubisanga mu itangiriro gice cya kabiri ku murongo wa cumi n'umunani ubwo adamu yabonaga bwa mbere uwo mugore utagira ukwasa ari nawe nyirakuruza afite ubugingo yaramwishimiye maze aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufwa yange nta karakoma umara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo umugambi w'imana yari ifite ku muryango wari ukugira ngo umugabo n'umugore bahujwe n'imana babeho banezerewe bishimye bahuje bafite amagara mazima n'ubwenge kandi bahuje mu by'umwuka igiteya gahinda niuko mu miryango myinshi ahubwo usanga ingo zimwe ari ingando y'amakimbirane intonganya namahane habamo ingeso mbi ziteye isaseme imirwano imanza z'urudaca mpega ngo umwanzi arishimiye abonye imiryango y’abavuga ko ari abayoboke ba kirisito yuzuyemo ibibi nk'ibyo ndagira ngo nibutse ko abasore benshi bakwiye kwita ku mahamada akwiriye kwirengagizwa kandi asaba kwitonderwa kugira ngo babashe kubaka ingo ziba zikwiriye gutegurwa neza kandi kare reka noneho tuganirire hamwe ibyo kurambagiza uwo muzubaka urugo imana nta abagamije gushingirwa bakwiriye kuzirikana ingeso n'imimerere y'urugo bagiye gushinga ingeso z'iby'umubiri iby'umwuka abana bazagira zituruka cyane cyane ku ngeso z'ababyeyi kandi ingeso zo mu rugo ni zo zerekana ukwizi igihugu zizamera abasore b'abakirisito bakwiriye kwitonda cyane mu byo gukundana no guhitamo bagenzi babo mwirinde kugira ngo ibyo mutekerezo uba uko ari izahabu nziza bitaba inkamba niba hari ikintu kigomba kwitonderwa kandi kibanza gutekerezwaho ni ukubaka urugo umusore nshuti nkunda mbese waba warabanje gusenga gushishoza kugenzura kugisha inama mu guhitamo uwo muzabana Adamu yari agiye gushingirwa guhitamo byaramworoheye cyane ntibyamusabye kunyura mu nzira zo kurambagiza umugeni kuko uwo mugeni yari uw'umukobwa umwe wavuye mu biganza by'imana twebwe abakurikiyeho biratugora kuko nta n'umwe muri twe utunganye kandi tukaba tugomba guhitamo umuntu umwe muri benshi kubera twe ubwacu n'abo turambagiza twahindanijwe n'icyaha kandi imana ikaba yifuza imiryango iyubaha yaduhaye amabwiriza tugomba gukurikiza mbere yo kubaka ingo kandi yayubahirijwe tuba turinzwa akaga mu buryo butangaje reka nibutse abasore ibintu bitatu by'ingenzi bagomba kwitaho mu gihe bahitamo uwo bazubakana urugo imana ihabwa icubahiro ukwiye gushaka umuntu ufite iby'umubiri ni ukuvuga ukuze ufite amagara mazima uzi gukora umwishimira ku mubiri n'ibindi kimwe mu bintu by'ingenzi abagiye gushaka bagomba kwitaho cyane cyane abakobwa ni ukumenya guteka Umva amagambo aboneka mu gitabo cyitwa inama ku mirire ni ibyo kurya abakobwa n'abagore by'umwihariko bagomba kumenya guteka ni uwihe mugabane w'uburezi bw'umwana w'umukobwa waruta uyu nguyu imibereho yaba afite iyo ari yo yose agomba kwigishwa gushyira mu bikorwa ubumenyi ni ishami ry'uburezi rifite imbaraga zigaragara ku buzima n'umunezero kumenya guteka umugati mwiza ni ugushyira mu bikorwa ibyiyobokamana biboneka muri cya gitabo ku ngingo ya magana inane na cumi na karindwi nta kintu cy'ingirakamaro cyubaka ubuzima n'umunezero w'abagize umuryango kurenza ubushobozi n'ubuhanga bw'umutetsi umutetsi ashobora kwicya cyangwa kwangiza ubuzima bw'abagize umuryango cyangwa akadindiza imikurire y'abana aramutse akoresheje ibiribwa byanduye cyangwa bitateguwe neza ariko ibyo kurya yateguye akurikije iby'umubiri ukeneye kandi Ka biryoshye ashobora kubikoresha bikagirira akamaro abo mu rugo bose kuruta ibyo yakora mu ruhande rubi burya rero akenshi kugira umunezero mu buzima bifitanye isano no gukorana umurava ukaba umwizerwa mu murimo ushinzwe kubera ko kubaka urugo bireba umugabo n'umugore we abana b'abakobwa n'abahungu bagomba kwigishwa gukora imirimo yo mu rugo mu mirimo bakora twavuga gusasa uburiri gutegura icyumba koza ibikoresho byo mu gikoni n'ibyo ku meza guteka kumesa gutera ipasi no gusana imyenda yabo yacitse birakwiriye ko abana b'ibitsina byombi bayikora kandi ntacyo byangije ku kuba umugabo bw'umuhungu ahubwo bimugirira akamaro kandi bikamutera kurushaho kunezererwa ni muri cya gitabo cy'inama kumirira n'ibyo kurya ku ngingo ya magana inani na makumyabiri na kabiri nashakaga kumvikanisha ko haba ubwo abasore bagera igihe cyo kubaka ingo zabo kandi hari imwe mu mirimo y'ibanze batazi bitewe n'uburyo bateguwe n'ababyeyi rero ndabashishikariza kwita ku bintu byose bituma umwana nagera mu rugo rwe azaba azi kwibeshaho muri byose imana ihabwe icurahiro ukwiriye gushaka ufite ubwenge ukwiriye gushaka ufite ubwenge haba umukobwa ugomba kureba niba afite ubwenge haba umuhungu ugomba kureba niba koko afite ubwenge mu migani igice ni icya kane ku murongo wa gatanu kugeza uwo munani haravuga ngo “shaka ubwenge shyaka n'ubuhanga ntubwibagirwe ntuteshe uko amagambo ava mu kanwa kanjye, ntubureke buzakurinda ubukunde buzagukiza ubwenge muri byose nibwo ngenzi ni uko rero shaka ubwenge ndetse ibyo utunze byose ubishakisha ubuhanga ubukuze nabwo buzagukuza n'ubukomeza buzaguhisha icyubahiro imigani makumyabiri na kane umurongo wa gatatu kugeza gatanu ubwenge bwubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo mo ibintu byose by'igiciro kingi n'iby'igikundiro umunyabwenge arakomeye kandi ujijutse yunguka imbaraga ukwiriye gushaka uwo muhuje mu by'umwuka mu gitabo cya mbere ca samweli gice ni icya mbere ku murongow 192 hatubwira umugabo n'umugore bari bahuje wa umugambi wo gusenga bumvaga kimwe inshingano y'iby'umwuka kandi ku bwo guhuza imyizerere bafatanije no kwihanganira ikigeragazo gikomere benshi co kubura urubyaro bibiliya ivugako bafatanyaga ibya ibyamwuka iragira iti bukeye bazinduka kare mu gitondo baje imbere y'uwiteka barasenga barangije basubira iwabo basohora mu rugo rwabo irama maze rukana aryamana n'umugore we hana uwiteka aramwibuka maze uwo mugabo were ukana nabo mu rugo rwe bose barahaguruka bajya gutambira uwiteye igitambo cy'uwo mwaka no guhigura imihigo imana ishimwe umusore nawe nkumi wifuza gushingirwa nakugira inama yo guhagarika umugambi ufite wo gushingirwa ukabanza gusenga usaba imana kugufasha guhitamo uwo muzabana iteka abenshi mu basore bo muri iki gihe bareba ku bigaragara gusa kuba afite ubutunzi amashuri cyangwa izindi mpamvu ariko uzahitemo umusore cyangwa inkumi ukunda kandi nayo izagukunda muzasabana umwanditsi witwa eli na giyayiti mu gitabo yise umurimo w'ubugabura ku paje mirongo icyenda na gatanu yaranditse ati hitamo inshuti itazakuvaho igihe menye ko udatunganya kwihanganirana mu rukundo nicyo duhamagarirwa tugomba gukundana no kubahana n'ubwo haba amakosa cyangwa ibitagenda neza tutifuza kubabonaho kuko ari wo mwuka wa kiriso kwicisha bugufi no kutishyira hejuru bigomba kuturanga tukihanganira amakosa y'abandi ibyo bizarandura inarige muri twe tube abanyampuhwe kandi batikanyuza Nshuti mukundwa abenshi mu basore usanga bashyizeho amategeko yabo bwite kandi adafite umumaro atifuza asa atya cyangwa kuriya uresha atya intungane utagira intenge nimwe ariko ndagira ngo nkwibarize wowe nta ntenge ugira niba ushaka umuntu utunganye banza nawe ube umuntu utunganye w'intakemwa yesu yaravuze ati nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ari byo mubagirira namwe kuko ayo ariyo mategeko ntibyahanuwe nk'uko tubisoma mu butumwa bwiza bwa isuku bwanditswe n'amata y'igice cya karindwi umurongo wa cumi na kabiri umuntu ashobora kubona uwo bubakana urugo wifitemo mu buryo bukomeye ibikwiriye umugore cyangwa umugabo mwiza agomba kugira ariko igihe uwo muntu abishaka we agira ibibazo ntibizabura kuvuka yesi ati ni nicy'igituma ubona agatotsi kari mu ijisho rya mwene so ariko ntiwite ku mugogo uri mu ijisho ryawe cyangwa wabasha ute kubwira mwene uti henga ngo utokora agatotsi mu ijisho ryawe kandi ufite umugogo mu ijisho ryawe ibi biboneka muri matoya yo karindwi umurongo wa gatatu kugeza uwa kane nubanza gusenga no gufata igihe gihagije cyo kurambagiza ukurikije inama uhabwa n'ijambo ry'imana nshuti kandi muvandimwe imwe uzanesha imibanire ikwiriye kuranga abashingiranwe abagabo n'abagore bagitangira kubana bakwiriye kongera kwitanga ku mana n'ubwo umugabo n'umugore baba barashingiranwe babyitondeye kandi babitekerejeho bake ni bo bafatanywa burundu mu gihe umuhango wo gushingira ugukorwa gufatanywa burundu kwa babiri ni umurimo ukorwa mu myaka ikurikiyeho hari inama zikwiriye kwitabwaho na buri wese wubatse urugo rwa gikirisitu nshuti mushiki wanjye ndakugira inama guhuguka kugira ngo wumve izi nama zitangwa n'ijambo ry'imana imitima ikwiriye gufatanywa n'urukundo ndababwira ntiyemukundane kwihanganirana utihangana urugo rwe ntirwamara kabiri kuko mu buzima bw'abashakanye hahoramo ibibagora mukundane mwihanganirane maze gushingiranwa nk'aho kwakabaye iherezo ry'urukundo ku bitangiro ryarwo kwirinda amahane cyangwa kuyakiranura mu gihe yavutse iyo abashinyiranywa bahuye n'imibereho iruhije no guhagarika umutima umunezero uturuka ku gushingiranwa urashira ibyo haba ubwo bigize ingaruka ku mibanire y'abigeze gukundana cyane maze abashakanye bakagira imyifatire n'imyitwarire ibabazanya ariko si uko bikwiriye kugenda mugabo nkunda mukobwa nkunda Musore nawe mushiki wanjye nkunda mu mukigwi cyo kwita ku kibabaje umugore wawe ngo umubera imfura ngo umugendere neza mu byo mutandukanyeho ukomeza kugundira ibintu bibi uzi yuko bizana amahane maze ugakomeza ukagaragaza uko utekereza ntacyo witayeho wiyumvamo yuko abandi badashobora kureba ibintu mu buryo bunyuranye n'ubwawe izo mbuto ntizera ku giti cya gikirisito mugore. niba uri umukristo ukwiriye kujya unezererwa umugabo wawe kuko ari mugenzi wawe kandi umenye neza ko umugabo wawe ari umutwe w'urugo n'ubwo inshingano z'abashingiranywa ari nyinshi ariko bibiri bitanga inama ko hari inshamake z'ingenzi zikwiriye kwitabwaho nabinjiye muri iri shuri ritajya rirangira umva uko pahuro yabivuze bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nk'uko kirisita ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we ni nawe mukiza waryo ariko nk'uko itorero rigandukira kirisito aba ari ko abagore bagandukira abagabo babo muri byose bagabo mukunda abagore banyu nk'uko kirisita yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ishyamba rye aryishyira rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo ribiryera ridafite intenge uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo ukunda umugore we abayikunda kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko kristo abigirira itorero kuko turi ingingo z'umubiri we nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe ibyo ni ubukomeye cyane ariko ibyo mvuga byerekeye kuri kristo n'itorero nuko namwe umuntu wese ukunde umugore we nk'uko yikunda kugira ngo umugore nawe abone uko yubaha umugabo we imana ihimbazwe ibipahuro yabivuze mu rwandiko yandikiwe abefezo igice cya gatanu umurongo wa makumyabiri na kabiri kugeza ku murongo wa mirongo itatu na gatatu nshuti y'intamwenedata aho uri kuri iyi sa bato ndagusaba ngo niba urugo rwawe rufite igishya cyaturutse ku mwanzi ntabwo umwanza kwifuriza ibyiza cya cyabugufi wumvike ijambo ry'imana ari wowe n'urugo rwawe ni imana yarushinze kandi bagufatanywa mu zindi cyabatandukanya bene data ni mu kingururugi rw'umutima kwa kirakirisito ni mu murarikire kuza mu rusengero rw'umutima ni mufatanye kunesha inkomyi zose ziza mu mibereho y'abashingiranwa muzarwana intambara ikomeye kugira ngo mubone kunesha umwanzi muzabone kunesha umwanzi wanyu satani niba mwiringiye ko imana ibatabara muri iyo ntambara mukwiriye gukubira hamwe mwembi mukagambirira kunesha mugashyirike imenyetso ku minwa yanyu ngo mwe kugira amagambo mabi muvuga ndetse n'ubwo mwaba mukwiriye kwikubita hasi mukaboroga muti nyagasani cyaha umwanzi w'ubugingo bwanjye iby'imana ishaka ntibisozwa umugabo n'umugore bazubahana maze bakundane kandi biringirane imana ihimbazwe ikintu cyose cyabasha kwangiza amahoro n'ubumwe bwa buri uburyo gikwiriye gukurwaho rwose maze hakabeho ineza urukundo ugaragaza umutima wo no kwihangana n'urukundo azabona yuko umutima umugaragaraho aho umwuka w'imana wimitswe ntabwo hazabaho kwicuza icyatumye bashingiranwa niba kirisite ibyiringiro by'ubwiza aba mu rugo koko ruzabamo ubumwe n'urukundo kirisitu uba mu mutima w'umugore azumvikana na kirisitu uba mu mutima w'umugabo imana ihimbazwe Bazahirimba n’abafatanirije hamwe gushaka kuzahabwa amazu kirisitu yagiye kudutegurira abamukunda mukwiri rero kugirana ibiganiro ndetse no gushyikirana kubera ibiganiro by'abashakanye bicumbagira mu bihe nk'ibi by'amajyambere imiryango iragenda isenywa no kubura umwanya hari ibibazo bikwiriye kuganirwaho mu muryango wanyu ibyo ni nukuvuga abana umutungo w'urugo imirimo yo mu rugo isuku yaho mutuye imibanire n'imiryango mukomokamo uruhare rwanyu mu itorero ubusonga bwa agakirisito uko mubana n'abaturanyi n'ibindi nimusenga kenshi kandi mukagira umuco wo kwigira hamwe ijambo ryimana nimugirane n’ibiganiro byuzuye ukuri no kubabarirana niba urugo rwanyu rwubatswe ku rukundo ntabwo ruzahungabanywa n'umurava imanake ishimwe gutandukana kw'abashakanye wiri afatanije na irene olive mu gitabo yise ibiziringiro by'imiryango muri iki gitabo ku rupapuro rwa mirongo inani n'umunani yagaragaje ko abenshi mu bashingiranwa birangira bafashe inzira imwe muri izi ukwa eshatu abagubwa neza ababana mu makimbirane n'ababivamo bagatandukana ubushakashatsi bwakorewe muri amerika no mu bihugu byinshi byo kuri iyi si bwagaragaje ko hagati y'abashakanye byemewe n'amategeko mirongo i4e na mirongo itanu ku ijana by'abashingiranwa birangira batandukanye byanze bikunze imana ntikunda gutandukana ko abashingiranwe abafarisayo babajije yesu iki kibazo bati mbese amategeko yemera ko umuntu asenda umugore we amuhora ikintu cyose nawe arabasuba ati ntimwari mwasoma yuko iyabaremye mbere yaremye umugabo n'umugore ikababwira iti nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe bituma batakiri babiri ahubwo babaye umubiri umwe ni uko icyi yateranije hamwe umuntu ntakagitandukanye gitandukanye kuri ubu itegeko rya yesu ryo kudatandukana kwabashakanye, ntirijya ahabwa agaciro cyane cyane ku buryo usigaye usanga abenshi biborohera guhambura ibiganza n'imitima imana itigeze yemera ko bihamburwa nyamara nubwo bimeze bityo ndibutsa ko hari ingaruka zikomeye ziba kuri wowe wifuza gutandukana n'uwo mwashakanye kuri wowe wamaze kubikora niba ukibyifuza niba ubishaka ndakugira inama ngo umanze ubitekerezeho neza reka twumve ingaruka zigomba byanze bikunze kuba ku batandukanye ingaruka zigera ku bana mbese ujya wibaza ko abana bawe bazabaho badafite umwe mu babyeyi babo mbese uzi ko bizateza amakimbirane hagati yabo n'umwe mu babyeyi bakeka ko ari wateje icyo kibazo mbese niwongera gushaka Bazabana bate n'uwo mubyeyi mushya abana batandukanyije ababyeyi bazabana bate uburere bwabo buzahazaharira ukunda abana bawe koresha uko ushoboye kose witandukana na se cyangwa ngo utandukanene nyina garukiraho nshuti nawe mushiki wanjye garukiraho maze ukomeze igitereko komeze igitekerezo cyo kwihangana no kubisengera imana izakinzira mbese ujya wibuka ko gutandukana kwanyu kuzatandukanya n'imiryango ndetse n'inshuti zanyu mbese wari uzi ko uko gutandukana bishobora kukongerera ingeso mbi harimo n'ubusambanyi ubukungu buzarushaho kuzahara imanza n'amakimbirane biziyongera gusenyuka kw’imiryango kujyana no gusenyuka mu by'umwuka akenshi bijyana no gutandukana n'itorero ibuka urukundo mwigeze kugirana witeye arakubwira ati ariko rero mfite icyo nkugaya ni uko waratse urukundo rwawe rwa mbere nukibuka aho wavuye ukagwa wihane ukora imirimo nk'iya mbere kuko nutabikora nzaza aho igitereko cy'itabaza cyawe ahacyo nutihana ibyanshi kabiri umurongo wa kane ndetse n'uwa gatanu muri muri aki cya gatatu ku murongo wa cumi na kane kugeza cumi na gatandatu hari inama ijambo ry'impande ritugira nyamara mukabaza muti impamvu ni iki impamvu ni uko uwiteka aba umugabo wo guhamya ibyawe n'iby'umugore wo mu busore bwawe wariganyije nubwo yari mugenzi wawe akaba n'umugore mwasezeranye isezerano mbese ndi umwe naho yari afite umwuka usagutse icyatumye aremye umwe niba iki nuko yashakaga urubyaro imana nuko rero muri indi mitima yanyu hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe kuko nanga gusenda ni ku witekimana israeli ivuga nanga n'umuntu utwikiriza urugomo umwambaro we niko uwiteka nyiri ingaba avuga nuko rero muri indi mitima yanyu mwe kuriganya mu gusoza ndibutsa buri wese ko gushingirwa kwahawe umugisha na kirisito kandi kugomba gufatwa nk'umuhango wejejwe idini y'ukuri si iyo kubangamira umugambi w'imana imana yategetse ko umugabo n'umugore bagomba kuba umwe mu muhango wera wo gushingiranwa kugira ngo habeho imiryango itamirijwe icubahiro ibi bimenyetso by'umuryango wo mu ijoro kandi atangire umurimo we kumugaragaro kristo yongeye guhamya uwo muhango wari warashyizweho muri edeni niyo mpamvu yatangarije abantu bose ko atazanga kwizihiza umuhango w'ubukwe kandi ku gihe cyose uko gushingiranwa kuzaba guherekejwe n'ubunyangamugayo no kwera ukuri n'ubutungane kuzaba umwe mu migisha ikomeye yigeze ibaho mu muryango w'umuntu wahawe abahungu n'abakobwa b'imana ku rupapuro rw'ijana na mirongo inani n'ijana na mirongo inani na rimwe ubukwe bw'umwana w'intama ibyaha ijwi ya cumi n'icyenda umurongo wa gatandatu kugeza icyenda numva ijwi risa n'iry'abantu benshi risa n'iryo amazi menshi asuma risa n'iryo guhinda kw'inkuba gukomeye kwinshi rivuga riti haleruya kuko umwami imana yacu ishobora byose iri ku ngoma tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye uwo mwenda w'igitare mwiza niwo mirimo wo gukiranuka yabera. hareruya arambwira ati andi kuti hahirwa batorewe ubukwe bw'umwana w'intama kandi ati ayo ni amagambo y'ukuri y'ukuri ku imana ndasaba imana ngo iduhe kuzataha ubwo bukwe bwera mu izina rya yesu dusenge wa twese ndagushimye ndaguhimbaje kubw'urukundo rwawe ruduhe ishuri rukuri ubwo tumenye ko natwe turi abageni nawe ukaba uri umukwe ndasabira uwumva wese kugira ngo yitegure kuzataha ubwo bukwe bwera kandi nta yindi nzira uretse gutsindishirizwa nawe no kugira imirimo yo gukiranuka ngaho biduhe kuko uri umunyambabazi uri umunyantu biduhere mu izina rya Yesu rita umwami wacu Bageze ku musozi moriya isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye uwo wari umwanya w'ijambo ry'imana kuri radiyo izwi ry'ibyiringiro